Hello guys, mumeze gute? Nongeye kubasuhuza. Yeah, mwebwe mudukurikiye Ikaze TV Sport. Uyu mwanya nabazaniye uko wakorora inkoko, nabazaniye amoko menshi cyane atandukanye. Mu gihe ugiye korora inkoko yawe, reba icyororo cyiza cya kijyambere kigezweho. Yeah, urabona ko hari list cyangwa se urutonde rw'inkoko zimeze neza cyane kandi zaguha umusaruro mu gihe gitoya cyane. Yeah, niyo mpamvu rero uyu mwanya nabazaniye screen mbagaragariza inkoko uko zimeze, ndetse nawe ugiye kuba wakorora, orora inkoko nini cyane zikura zikabyibuha cyane, zikaba nini cyane cyane. Gusa ukeneye ubufasha, hamagara kuri izi nimero urimo ubona kuri screen yawe ku ruhande, uhamagare. Gusa izi nkoko zirakura zikaba nini cyane, zigatanga umusaruro mu gihe gitoya, yaba izo inyama, izo amagi, izo zose ziraboneka. Ushobora gufata intoya cyane ukaba wakorora nawe, maze ugatangira gufata amafaranga. Abenshi cyane bajya babona inkoko bazigenda bazizengurukana hirya no hino, ariko wowe ushobora kuba hari ubwoko washaka kuba wakiyororera z'ubwoko butandukanye, ndetse na za dendo zishobora kuboneka. Yeah, nkwereke uko inzira zayo zinyuramo kugira ngo zikure zigere hejuru. Niba uri mushyashya gusa, kanda subscribe, ukore ku nzogera utazajya ucikanwa n'utuntu tw'ubwenge tuba twikorera. Yeah, urabona inkoko uko ziba zimeze, aba ari ntoya cyane, bagerageza kuba bazituraga bakoresheje mashini, ariko izi nkoko ziba zimeze neza cyane, aba aricyo twakwita inkoko z'icyororo. Niyo mpamvu rero ahangaha wowe ntuhendwe n'ibindi, ahubwo nyaruka uhamagare iyi nimero ikuyobore, maze iguhe icyororo cyiza, nawe wiyororere, ugurishe amagi, ugurishe inkoko z'inyama, maze nawe ukirigite ifaranga. Yeah, henshi na henshi muzajya muzibona bazizengurukana ku magare, bazizengurukana mu tuntu n'utundi ziba zibereyemo, ariko iyi nkoko urabona ko ntabwo aba ari nini cyane, ariko uraziragira zigahita zikura.